Ewe dore ba Hope tuze tubasanga. Hope we, muzi ko ejo ari ishuri? Yego. Harya ejo duheruka kwiga, mwarimu Famiye yatwigishije iki mu itorero? Mu kiganiro ibiyobyabwenge n'ingaruka zabyo, mu byo mwarimu Famiye yatwigishije nakuyemo ko ibiyobyabwenge ari ikintu cyose gihindura imitekerereze n'imyitwarire, kikagira ingaruka ku buzima bw'umuntu, cyaba kinyowe, gihumetswe cyangwa gitewe mu nshinge. Nanjye mu itorero namenyeyemo amoko y'ibiyobyabwenge. Nyavuge? Yego. Harimo urumogi, kanyanga, kokayine, heroyine, mayirungi, imiti igabanya uburibwe bwo mu mutwe, inzoga z'inkorano zakozwe zidakurikije amabwiriza, harimo muriture, bareteta, dunda ubwonko, amangurutsa, igikwangari na nyirantare. Yewe ngewe mwarimu ya Famiye yanyigishije ku ngaruka z'ibiyobyabwenge. Zivuge? Harimo ingaruka ku bice by'umubiri, indwara z'umwijima, umutima, indwara z'ubuhumekero, kanseri, sida ndetse n'izindi. Harimo kandi ingaruka ku buzima bwo mu mutwe, gutakaza ubushake bwo gukora ku banyeshuri, utakaza ubushobozi bwo gufata amasomo mu mutwe. Bagenzi banjye rero ko mbagira inama, ibiyobyabwenge tubyamaganire kure. Iyo niyo nama mbagiriye. Ku bana bato birabujijwe kunywa inzoga, no ku bantu bakuru nabyo bigira ingaruka nk'abakoreshwa ibiyobyabwenge. Iyo niyo nama mbagira. Tubagira inama ni abacu ibiyobyabwenge. No, no, no. Vuga uti oya. Itorero gakondo mutatsi indabo, izo zitatse amasaro, bazi ingirakamaro, dufite umugambi wo kuzigama, nimubyiruke mwangira uko mwe u Rwanda rw'ejo hazaza. Mutatsi indabo, zitatse amasaro, ingirakamaro, dufite umugambi wo kwizigama, nimubyiruke mwishushe mwabyiruko mwe u Rwanda rw'ejo hazaza. Rero mutatsi indabo, izo zitatse amasaro, ingirakamaro, dufite umugambi wo kwizigama, nimubyiruke mwishushe mwabyiruko mwe u Rwanda rw'ejo hazaza. Gakondo mutatsi indabo, izo zitatse amasaro, muri ingirakamaro, dufite umugambi wo kwizigama, nimubyiruke mwabyiruko mwe ejo hazaza. Zitatse amasaro, abayobozi bacu muri ingirakamaro, dufite umugambi wo kwizigama, nimubyine mubishushe mwa tuba abana b'u Rwanda b'ejo hazaza. Itorero mutatse indabo, izo zitatse amasaro, bacu muri ingirakamaro, mufite umugambi wo kwizigama, nimubyine mu Rwanda rw'ejo hazaza. Indabo izo ndabo zitatse amasaro, bacu muri ingirakamaro, dufite umugambi wo kwizigama, nimubyine mubishushe mwa rubyiruko mwe, mube abana b'u Rwanda rw'ejo hazaza. Tore icyo gakondo dutatse indabo, izo ndabo zitatse amasaro, bacu muri ingirakamaro, dufite umugambi wo kwizigama, nimubyine mubishushe mwa rubyiruko mwe, mube abana b'u Rwanda b'ejo hazaza. Tore gakondo dutatse indabo, izo ndabo zitatse amasaro, abayobozi bacu muri ingirakamaro. Barakoze cyane, baha amashyi menshi cyane. GS Gakoro Smart on body. Murakoze. Mugire amasomo meza nimujye mwishora.